Figos Plus ya kampani yacu yatuzaniye imiti yita ku musatsi, ikitwa uruhara, ikitwa umusatsi ucikagurika, ikitwa indwara zose zigendanye n'umusatsi izitaho burundu zikagenda burundu. Waduhamagara ku 0793 98 2 3 1. Kuba ushaka rero dukorera muri Chic muri floor ya mbere. Kubera ibyabereye mu gitaramo cya Gen Z, noneho nemeye ko mu scenario nagendana na banki yambiza uruhu rw'umuntu. Ndagirango mamenyeshe yuko mu bitangaza mubara Yesu yakoze mwongereho yuko yafashe n'umuntu yarangiza akamuhindura banki. Ibi nabibonye mu gitaramo bita Genius Comedy. Ubwo umuhungu wanjye bita Muhinda yasetsaga maze mu scenario bikamukora ku mutima, agakora ku 300 yari yitwaje nk'agatike ndetse no kwinywera amazi, arangiza yahundagazaho umuntu bita Muhinda yamuhindanya mu maso no mu bikanu. Emusinari ibyishimo byakomeje kumurenga. Kubwa amahirwe make 300 yari yitwaje biba biramushiranye. Gusa yahise atumira umutamenwa imashini ikora amafaranga, ikashi mashini kufure foro. Gusa iyo mashini ikora amafaranga yaje mu ishusho y'umuntu bita Prophet Joshua Reviantu. Ni Profete Joshua yatanze amafaranga nk'iri bari yamena yayahundagaje ku banyamakuru, ayaha abanyarwanya bamwe n'akazi bahita bakareka. Gusa icyatunguranye yafashe amafaranga yaha Merisarange avuga ati na buri muntu witabiriye hano ugenda umuhanga inote y'5000. Ubu tuvugane Merisi ntituramubona. Bounce Merisi yitwaje akayaha amafaranga yo kumurinda. Ubu tuvugane iri mu mishinga yo kugura City Tower. Kwegera umunyarwanya Muhinda turamubaza ati se Profete Joshua yakubwiye gute? Ati Profete Joshua ikintu cya mbere kiri gutuma atanga amafaranga ngo kubana n'amafaranga menshi biramugora, ngo kuko iyo ari ahantu hari amadorari bimuteraririje niyo mpamvu yatanga. Chamazim, what you got in my
mutazavuga rwose ko kigayeri ni imana itanga ibiceri karakara uko ni imana ivuga abantu yahaye amafaranga twiboneye bank machine kigayeri ntagazamo twiboneye imashini yo muri bank twiboneye imashini ikora amafaranga odi twivuga ngo no imashini ikora amafaranga bro urumva ako se kibazo ni kimwe kuko umuntu muzoje muvuga ngo abantu turashonje abandi bameze neza abandi kubana n'amadorari bibatera rerije urumva ariko abantu mwimize bitererije amadorari akavuga tutuntu ducyamfitano abatuza bakeneye anasakuza urumva umukire afite naye musuwe musinga amafaranga urumva uramukira ararenze urumva nago nago ari muri babantu bafata mikoro mu bukwe ngo abaye ngaro ngo uriya muntu ngo umuhaye ngo umwemereye ngo 300,000 ngo n'imodoka izamujyana reka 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 abako bakora araza agatanga agatanga afite MC nari akabati ibitatu miliyoni ijana ladies and gentlemen bombo crash let me introduce cash machine let me introduce cash machine let me introduce ATM machine let me introduce grand papa papao Grandmon Paul, let me introduce grandson of Prophète, Prophète Joshua. No, no, ci vedo di chimi. Nario, avrei cuvato, non io muere. Non io muere. Nario, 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 ushaka kuyigura uwo munsi kugira ngo bereke ko ntacyo bigutwaye ariko ubutaha usubire ariko nariyo ye musinga amafaranga y'abake ahubwo mwe mwe mibiraka niwe mwe ware musinga ke musinga amafaranga ahubwo niwe mwe amafaranga niwe ye musinga neza MC urumva MC kiki nawe mpanga tabone bitarama ntago babone ayo bamu we ye musinga amafaranga avuga ya bitanu ya bitanu yego yego iza bitanu zirashize ukagira ngo none amafaranga arashije agahita ajya ku madorari amadorari y'ijana ijana amadorari y'ijana kubwa amahirwe make y'imashini ya printinze make yaka tujye ku mapoundi Tujye kwa ngo kubwi reka umwe rwawe uvuga ngo urakenye byimenyere ubonye nibone yuko amafaranga atabuze amafaranga ntago yabuze ahubwo ikibazo mwe murwaye amaso mushaka marinette meza nka Prophète Joshua na MC Nari nibwo mubona amafaranga kuko iyo uri kureba mu ikofi ukabona nta amafaranga arimo ubu uri kureba nabi hari abandi bashyiramo marinette bakayabonamo bro jaje ariko abanyarwanda why Yewe naweza kwibonera yuko amafaranga atabuze. Maze kona ikahubwo hari abantu bamaze kuva afite umutima wo gusupportinga bro. Urumva? Reka hari abantu bahita bavuga ngo it's a art of photo. Ngo ni adi ko bajya bashira mu muhari. Bakavuga ati niba utabashije kujya hari imbere ngo umwana umuremere wenda ngo wifotoze bakavuga ati momo ye ni yingiye. Watanza ngaho. Ko twiga tuvuga nimero zacu. Wo tujya guce ukatubwira ko dufana. Wenda zacu bazi. Rekamaze bavuge. Kana na tubaremera sa subiza. Nyine naye akamaze bivuga hangaha. Bagaze bivuga mbwira abafana. Niba koko ari ifoto. Ko twiga dushira hangaha. Wowe n'udushaka kwerekana ifoto utayashizeho. Bishaka kuvuga ko rero. Niba abana bakomye umuntu mujye mubaha amafaranga niba amafaranga rushaka kunyuza nushaka kibari n'igiceri cy'ijana nushaka kuyacireho amafaranga niwe wayihahesha ahora ari amafaranga ufashe umunyarwenya yimereye neza ariko n'abantu ngo impamvu bari abantu batanga amafaranga ngo ni ifoto abantu batanga amafaranga we wanze ifoto Iyo je muri kirya gitaramo habara amakamera menshi cyane. Iyo baherekeje kamera mujyanda urimo urubuna magurya. Yego se. Ah, narase. Ahubwo ko ifata itakugeraho nico kibazo. Na ukuzi. Nivuga ngo uyu wabo nta ukuzi. Ukafata amafaranga yawe ukaje imbere twakumenye. Prophète twamumenye. Prophète we ni nitege. Komaze kumenya uko ko kigaye. Ubwo twese tumenyekana ngo tubone amafaranga. Ubu ndabona afite amafaranga. Tutamumenye. Njewo nabanje kumenyekana kugira ngo mbone amafaranga. Ariko umuniga we yabonye amafaranga mbere yuko amenyekana. Nuvuga ngo uredi hitara yipi. Afite na MC. Abaye nkareba.
muri Rwanda nta muri Rwanda nta muhanzi nta mukire ugirana naye musiwe musinga amafaranga reka reka wemba ntaga bari buzaba kuvuga amafaranga uri amuniga nabagaye amafaranga muteraririje kwirirwa kubura amafaranga mu nzu byara munani urumva amuniga kwirirwa avuga ku mafaranga ibazo by'amafaranga no urumva ibyo bibazo by'ubufaranga wowe ikibazo ufite ngo nuko umwana wawe yabuze mituweli hari abantu bafite ikibazo cyuko amafaranga yatumye batabona hano baryama ari kwirirwa abwira abantu babakarupantiye niba arabasha rupantiye niba barakarupantiye abantu bantu bakora ibintu by'utubati ati mukora akabati kakwirwamo amafaranga yanjye agasaho akabati karabakangana n'inzu nubaka inzu ku ruhande yo gushyiramo amafaranga byagoranye byagoranye agasenga agapfukama akabwira n'imana n'imana uyu muvumo w'amafaranga wugabanye nabuza ahantu nyatwara niho yaratuvuga ngo abaprofete n'abapasiteri umu pasteur muzima ntutaga amafaranga naho biriya bikwaka amafaranga ese uriya muntu uriya muntu yitwa prophète abenshi bavuga ngo ata amafaranga mu kabari nabari ngo ata amafaranga hehe okay ni prophète arayatanga noneho mu nkorera aba pasteur batatanga mu kabari bameze neza rwose batanaga kandagiramo kandi bayatanga kandi batanga kandi batanga ni bandi usanga mu nsengero zanyu urumva amafaranga murayatanga mukayakusanya ngo mukayohereza muri Amerika undi kuvuka bavandimwe banjye ku munsi wa karindwi ngo muri Amerika urumva ugasanga amafaranga barayatuye mani aho ngaho mu rusengero hari umuntu uburaye ubwiriwe amafaranga mbere y'uko arenga no muri kariya gaseke bayajyana arango kuyabara uramutse ufashe mikorofone ukavuga ati hano mu rusengero ninde waburaye ntiwamubura ariko bikorere mu cyumba barabara ngo tubonye amaturo ngo 35,000 yose akoze iki muri Amerika urumva nicyo kintu navuga cyo gusupport nicyo kirenze rero hano mu Rwanda umuntu utanga amafaranga abantu bavuga karukarenze n'ukuntu ari amaturo ngo yamaze kuyakolectinga rero akagera hari ukuntu bayajyana ari mu gaseke bagata bayajyana mu cyumba buri wisuhagarura gutya gusanga tuzuye none se umubazi ntagahembwa urumva gusanga tuzuye ubu tugiye guca umuco wo kudafasha urumva niba ukunze umuntu mu amafaranga urumva najya kubabwira se nibukubwira byo si bikenewe kumbwira ko unkunda none se abantu bambwiye ko bankunda bambeshya kugira ngo si nk'3,000 ukumbwira ko unkunda ubyemerewe ni mama wawe umuntu wemeye kumbwira ko ankunda nkamenya ko ari nabyo nkumva nta kibazo kirimo ni mama undi muntu wemere kumbwira ko unkunda nkumva yuko ari byo ni umukobwa dukundana nabwo nuko arenzaho inyama nagambira kankunda birangira ngo birangire urukundo rutagira ibikorwa ni zero nubona ibintu byo kumbwa kunkunda uri bubimbwiza umunwa wonyine urumva man uravuga ngo nakuki imanza none se ntaga inyama bita igiti nayo ze aredora kugweza zo brushete anje nyine ibyo binabimbwira bikurikiye nakaburushete nkamubwira ati ndakarya bitewe n'uburyo wenda muganga yanyemera inyama cyangwa idini ryanjye rinyemerera inyama cyangwa se nkavuga nti sinzi ibyo kwa k'inyama zinyemerera urumva abandi amafaranga baterereje ibona inyama mwandura umuco wo gufasha bro urumva mwandura umuco wo gufasha ibyo mwigize byose ari mwandura umuco wo gufasha mwa bantu mwe birakora urumva ibyo gufata abantu bafasha mukabita abantu bahiga amafoto bavuga nimero zabo hariya ntimushyireho amafaranga ushatse kuvuga ngo mwebwe muri gushaka impamvu zigaragaza yuko abantu bari kubikora ari ibibwa ariko mwebwe mudefanda ubukene bwanyu ubwa bwanyu abatari n'abakene kuko hari akantu nisomeye hariya ngo njyewe ngo mani ngo sinshakire umunezero ngo mu bintu ngo byo mu makarabu n'amayoga ngo burya ngo ugiye ngo no ku mazi ngo ahantu hari akayaga keza ngo muri natire ngo waba umeze neza ngo akavuga ati ntabwo ubwo ari uburyo bwo kugira ngo werekane ko uzi kujya ahantu hari ameze neza ni uburyo bwo kugaragaza ko nta mafaranga ufite urumva haramutse hari ubushobozi erega hari ibintu twita bibi umunyarwanda twamaze kumubona ikintu atabashije kwishyura akita kibi urumva ari umwenda wita mubi umukobwa atabashije kwigondera amwita indaya umuntu utaba amafaranga arigaragaza ubukobwa bwiza bwose bwabaye ngo ngacyanike ngo nicyo mwakihanganye uriya mwana wabyanga to be honest uriya mukobwa witi indaya no offense no rero reka nkubwire sharawuti kuri emusinariyo urumva sharawuti no kuri buri muntu wese watanze amafaranga hariya asapuruta umuntu urumva ariko ikibazo ni kimwe nyine
buri gihe a big fish nizo tuvuga kwa ko nyine nibo babaza urumva nyine mwihangana ariko umuntu wese watanze hari kamera ya mubonye urumva nagiterusko mbonudu faranga bro yego niyo gahunda